ndagusuje mpifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya ko kwifuriza ikaze wowe wesemo kubana natwe kwibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira akaba ari ryo shakira urukumbi ry'amakuru yisewe mu Rwanda. Polisi y'u Rwanda yongeye kugaragaza yuko ari ntasimburwa mu kazi kayo ndetse igaragaza ko ifite ubushobozi bwo gufata umuntu wese wagerageza gukora ikibi cyose. Iyi Polisi y'u Rwanda kandi ibi byamenyekanye nyuma yuko abakekwaho ko bishe umukecuru i Muhanga bamuhemukiye bakamushinyagura bikomeye bamaze gutabwa muri yombi ariko kandi bakaba baje gufatanwa ibintu bikomeye. Mbese ni ibiki aba bajura baje gufatanwa? Polisi ibigenjite kugira ngo aba bagabo bafatwe? Mbese bafashwe sangahe cyangwa ryari? Ibi ni ibikubye mu makuru twaguteguriye. Icyo tugusaba nuko wadushyigikira uyu munsi ukadutera inkunga ukareba munsi iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa sabone ugakandaho n'akasugira kahazu kagakandaho kugira ngo wemeze ko by'iteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Reka dufata akaruhuko gato ubundi tuze tukuramburire iby'aya makuru yateye abantu batari bakeya kongera kwishimira no gukunda bikomeye Polisi y'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Reka dufate akaruhuko gato. Nongeye kugwikaze nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Iri ni ishatiro rukumbi ry'amakuru yisewe hano mu Rwanda. Mu karere ka Muhanga, Polisi yongeye kuhagaragariza yuko ari nta makemwa mu kazi kayo ndetse igaragaza yuko ariyo yonyine ifite ubushobozi bwo kuba yakurikirana ndetse igafata umuntu uwo ari we wese waba ukekwaho ibyaha. Ibi kandi byongeye gusa nk'ibyibutsa abagambiraga gukora ibyaha ko bakwiriye kwitonda ndetse no kumenya ibyo baba bashaka gukina nabyo. Ibi byabaye nyuma yuko abakekwaho kwica umukecuru bamushinyaguriye mu karere ka Muhanga batawe muri yombi ariko kandi bakaza gutabwa muri yombi mu masaha y'igicuku cyane. Polisi yo mu karere ka Muhanga yafashe abagabo babiri bakekwaho kwica umukecuru witwa Mukamuvara Saverina w'imyaka 64 wishwe akicwa urupfu rubi cyane agashinyagurirwa. Yamara gushinyagurirwa bakamuzirika ku gitanda ndetse bamara kumuzirika bakamukuramo n'amaso. Nyuma y'uko hamenyekanye urupfu rutunguranye rw'uyu mukecuru Mukamuvara Saverina ufite imyaka 64 y'amavuko nk'uko nabikubwiye, bamwe mu baturage bahise bakeka ku ikubitiro abagabo babiri bari barimo umwe wari umaze icyumweru kirenga acumbitse mu macumbi uyu mubyeyi yarasanzwe afite n'ubundi hano mu karere ka Muhanga. Mu nzu uyu mukecuru yaracumbitsemo cyangwa se yacururizagamo, umugabo niwe waje aje aza ahamusanga, hanyuma aje ahamusanga aza kumusaba icumbi. Nyuma yuko amusabye icumbi ngo yahamaze igihe kingana n'icyumweru cyose, gusa icyumweru kigiye gushira nibwo yaje gutumira umwe mu nshuti ze maze iyi nshuti ye iza ihamusanga baza kumara umunsi wose basangira inzoga. Ariko ngo mu masaha y'umugoroba baza kwihererana uyu mukecuru witwa Mukamuvara Saverina, barangije baramuzirika, bamaze kumuzirika baramwica hanyuma baza kumukuramo amaso maze bahita batoroka baragenda. Polisi yari Muhanga yero yakoze operasiyo cyangwa se yakoze icyo umuntu yakwita nko kwitegura gufata aba bantu, hanyuma iza gukora operasiyo ikomeye cyane maze biza kurangira ifashe uwitwa Hategekimana Gadi na mugenzi we Nzabandora Jean Paul. Amakuru yaje kumenyekana avuga yuko Polisi yatangiye guhiga bukware aba bantu bishe uyu mukecuru ndetse ikaba yahise itangira kubikora bakaza no gutabwa muri yombi mu gicuku cya joro. Aba bagabo kandi bikekwa yuko nyuma yo gufata uyu mukecuru bakamwica bahise bavanga bari bacumbitse, ariko ntibagenda amara masa ahubwo bagenda bamusahuye iby'ingenzi barabijyana. Byarangije abangaba bajya kwihisha kure cyane yaho bari bari. Amakuru kandi yakomeje amenyekana nuko Polisi yavuye mu murenge wa Nyamabuye hanyuma irakomeza irashakisha iza kubafatira mu mutugudu wa Karama na Kagari Karuri ni mu murenge wa Shyogwe. Aba bagabo bombi babafashe ari saa 9 n'igice za ninjoro
no kuvuga ngo hari mu rukerera gusabaza kubasangana bimwe mu bikoresho byo mu nzu uyu mukamuvara yarasanzwe afite ndetse anakoreramo birimo na telefone ye ngendanwa bavuga ko yari ihenze cyane bakaba bari bayishimuse bateganya kuzajya kuyigurisha bakagabana ayo mafaranga yayo hategeka imana gadi akomoka mu karere ka Huye naho Nzabandora Jean Paul akaba akomoka mu karere ka Ruhango akaba aribo bagiye inama ndetse bagahuza umugambi wo kwica uyu mukecuru witwa Mukamuvara Saverina ndetse bagahita bagambira no kuba bamukuramo aya maso nyakwigendera Mukamuvara Saverina yishwe ashinyaguriwe bikomeye cyane kuko babanje kumumena ijisho rimwe rye barangije bamuhambira amaguru kugira ngo uyu mubyeyi ataza kubona uko abakurikira abakekwa bombi ndetse n'abari babacumbikiye bamaze gutabwa muri yombi ndetse kuri ubu bakaba bafungiye kuri station ya Libu iherereye mu karere ka Muhanga abaturage batandukanye iyi nkuru bakimara kuyumva banejejwe cyane no kuba Polisi y'u Rwanda yarakoze iki gikorwa cy'indashyikirwa ikabasha kuba yafata aba bagizi ba nabi ndetse abantu batandukanye bemeza ko ubu ari ubudasa bwa Polisi y'u Rwanda ibikomeza kugaragaza yuko ari ndakemwa ndetse ndashyikirwa mu byo bakora gusa nanone ubuyobozi mu nzego z'ibanze ntibuhwema gukangurira abaturage ko mu gihe abaturage bagirana ibibazo aho kugira ngo umuntu agambirire kuba yahemukira undi birangire binamukozeho bimuteze kuba yafungwa ubuzima bwe bwose ibi bintu abayobozi bahora bakangurira abaturage ko byaba byiza bagiye bayoboka inzira abayobozi bita iy'amategeko cyangwa se kuba baregana akagaragaza ikibazo afite aho kugira ngo afate umwanzuro wo kujya kwica umuntu ibi kandi byababaje bishengura abatari bake kumva umukecuru ungana gutya yicwa n'abantu b'ibisurere ndetse bakabikora babigambiriye bakamwica urupfu nk'uru rubabaje ndetse bakamushinyagurira bikomeye cyane icyakora nanone nta uramenya icyaba cyarateye aba bagabo kugambirira guhemukira uyu mubyeyi witwa Mukamuvara Saverina ndetse n'ikintu cyaba cyarateye aba basore kuba bagambirira kwica uyu mubyeyi ibi kandi byakomeje binemezwa n'abayobozi mu nzego zitandukanye bemeza yuko koko urupfu rw'uyu mubyeyi rwaje kumenyekana ariko icyababaje benshi ni uburyo uyu mubyeyi yishwe ashinyaguriwe ibintu abantu benshi batekerezaga ko byaba ari ibintu bitaba bikorwa mu Rwanda iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira iyi ni inkuru twaguteguriye y'ubudasa bwa Polisi y'u Rwanda yongeye guta muri yombi abakoze amarorerwa mu mujyi wa Muhanga turagusaba ko dutera inkunga uyu munsi ukareba muse kino kiganiro handitse ijambo subscribe cyangwa sabone ugakandaho n'akazogera kari buhaze ugakande kugira ngo ushimangire byiteka ryose kuzahorana natwe ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose kandi muhaye muronke.